West TV Show. Harakoze cyane Sylvestre wa Siri kuduha ubwo butumwa, ariko kandi ibiganiro na Kanyizo ntabwo mwaburi cyo muvuga kuri match y'ejo gira ngo mwayirebyeho ibitego bitatu kuri kimwe apeli itsinda CKU yo muri Zanzibar igahita ibona itike ya kimwe cya kane, ubwo turavuga itike ya kimwe cya kane kuko apeli nubwo yatsindwa na Simba yazamuka ari ya gatatu we na nka best ruza, sibyo biganiro? Yego niko bimeze. Ni match rero wabonye ute? Yangira ngo ni match umuntu yavuga ko yabaye nziza ku ruhande rwa APR, barubikomoje uko APR bagerageje gukina resulta mugire ya kipe JK yagerageje guhererekanya. Tubibutsa ko iyi ari kipe ya mbere muri championnat ya Zanzibar, ni iri ku rutonde niyoboye, ariko nimwe mu mashampiyona umuntu yavuga ko iciriritse kubera ko bakinira ku kibuga kimwe. Shampiyona ikinirwa kuri stade imwe yonyine. Hey, bakinira kuri Amani? Stade imwe bose niho bakinira shampiyona. Icya kabiri mahirwe bagira nuko ari synthetique nyine. Icya kabiri Zanzibar nta mupira uri udasanzwe, ariko kuza mu irushanwa ibyo by'ubwabyo bigomba guhita bigira uburemere budasanzwe. Ntekereza ko APR yakoze ibyo yagombaga gukora. Njye navuga ko ku munsi w'ejo abakinnyi ba APR bagerageje gutanga ibyo basabwaga n'abakunzi babo ndetse n'abayobozi babo, birumvikana. Nubwo umutoza agerageje guturna effective, ntekereza ko kwituruna byamuhaye umusaruro. Icya kabiri guturna effective match ebyiri, ntekereza ko byibura byamuhaye ishusho y'uburyo yategura match ya Simba, ubwo ahanini agakora selection yabeza abonye muri match ebyiri. Kuko match ya mbere twabonyemo abakinnyi batandukanye, match ejo tubona abandi batandukanye, byibura biramwishusho gutegura match ya Simba. Match ya Simba nge navuga ko ishobora kuba ari nayo shusho yo kureberamwe nyirizina ese 11 beza bapere. Birashoboka ko bahigika igihanganye nka Simba, nubwo Simba kazunga tubwiye ko izakinisha ikipe B, ariko ikipe B nubundi ni ba Israel mwendo uri gukina kuri gatatu, nta wundi uhari nuriyo. Axe ni bariya nubundi. Hanyuma Shomari Kapombe wenda nushaka kuvamo kubera ko asanzwe ari titireri muri Mediane, sinzi ngo bazazana nde, ariko ku munsi weje abantu babibonye Fabrice Ruamba Ngoma yakinanye na Kanuta, ariko inyuma yabo hari undi mupete nawe umwe n'igihugu, sinzi uburyo umutoza azari nyahuna na yabanjemo. Mixon yabanje hanze, Jabareke yabanje hanze, Boka banzamo, uwo bita Moses Firi abanza ku ruhande. So bivuze ngo bashaka guturuna, ariko n'ubundi stiri ni yamaze nazagarukamo ku ruhande rwa ikipe ya Simba. Ni nayo mpamvu ku ruhande rwa APR nge navuga ngo kubona kalifikasi ubwabyo ni ikintu cyiza cyo kwishimira cyane, credit kiba ku basore ba ikipe ya APR. Ariko kumenya ngo uyu mukinnyi ni mwiza, uyu si mwiza, uyu arashoboye, uyu yavamo umukinnyi, uyu yahabwa igihe, ntekereza ko igipimo cyiza ni match zizakurikira. Harimo match ya Simba ndetse na match ya kimwe cya kane, kuko apere kuzamuka byo bya 100% amaze kuzamuka, izazamuka nka best losers. Bivuze ngo kuri PR biragoye ko najya hano nihandagaze mvuge ngo bari abakinnyi ba apere b'abanyamahanga ni beza 100%, cyangwa ngo mvuge ngo ni babi. Nababonye match ejo ku munsi w'ejo match zose donc iminota 90, ariko nshingiye kubyo nabonye ku munsi w'ejo kazungu yabikomojeho neza cyane, hari ibimenyetso bagaragaza ko nabakinnyi bato bafite base donc bafite fondation, bafite umusingi by'ibanze kugira ngo umuntu abare umukinnyi barabifite, ariko ntabwo bigeze bareponda nkuko dushobora kuvuga ngo Unana avuye mu Rwanda isajya muri Simba byo bari biteze, wenda ise agaragaza ko ari super, ari umukinnyi uri kuri high level nkuko dushobora kuvuga ngo apere wenda iguze urugero Sheibob n'urugero, ni umukinnyi waje azwi, aba bakinnyi baje batazwi ari abakinnyi batoya. So, n'abakinnyi bakeneye guhabwa igihe kitari gitoya kugira ngo tumenye ngo uyu yafitinga muri apere, uyu ntiyafitinga. Kubera ko ukuri guhari ku bantu bari byo umupira ku munsi w'ejo, aba bakinnyi bose uko bagiye mu kibuga bangana, imyanya bakinaho, abari basanzwe bahari ba pere nibo beza pari raporo y'aba bakinnyi bashya. Mu yandi magambo, birashoboka kubera ko ari match ya mbere ntawamenya, cyangwa se bigashoboka ko ari abakinnyi bakiri batoya bakeneye guhabwa igisa. Muri make yange navuga ko Itimana match ejo yabereye nziza pere kubera ko babonye kalifikasiyo, ariko igipimo nyacyo
cyo kumenya ngo APR irakomeye koko muri rushanwa cyangwa ababakinnyi bashya ni beza ntekereza ko ari ku munsi w'ejo saa 1:15 z'umugoroba ni naho mpamvu nge nanavuga ko kuri GQ sibyo kubona itike si igipimo cyiza cyo kukwereka kukomeye cyangwa udakomeye ni nayo kintu wenda ku muntu wese wenda wese no kukeza match ya Simba match ya Singida na Simba nayibonye ijana ku match yose yari ifite ritimi itabaho ibaza ko Singida dominye Simba ariko Simba iratsinda byari by'amakipe makuru urumva rero ku ikipe ya PFC wenda ubwo sa nkuko muza kujya bakinyi bashasha ari n'urwego ya Perico nimushaka gukomera nyirigomba kuzarenga ntago apeli ikipe ikoresha test nyine nimba ushaka gukomera ukajya kurandwa mu kibe akomeye zana umukinyi umunsi ubaka nyine system ya scouting yawe nziza ku buryo nyine biga ku mukinyi runaka uwo mu Cameroon wenda nimba umwoheje ari abasi yasumukoheje akamuzana akamwoheza aje gusinya ataje muri test ko no mukinyi mwiza ntago kuzana mu kimi 40 wenda ngo nakabije ariko abakinyi batanu ngo uzakure mu umwe icyambere cyo hari ibyo uri bubatangeho uri bari muri byumweru bari muri hotel bari byawe ariko kuri umukinyi aje asinye bitewe nuko umunzi wa musika utinze nicyo rero navuga ku kipe ya PFC igomba kuza kwa nasita hanyuma kuri icyo ngiyo kindi cyane nuko PFC yabonye qualification izazamuka nk'ikipe yatsinzwe neza ariko no gutsindwa nanone kamembe bizahita bina iriske kuza kwa n'ikipe ikomeye yindi muri abayanga se ubwo ni yanga nuni nihabwa amahirwe urumva rero kwipima kuri Simba Simba muzakinira kwa gatano yego yanga mu gakinira mu kimwe cy'akari kirangiza mpamya ko wa mugani ni nabwo tuzabona nabone wasinyiraga barimo hano bavuga bati mbaboma ashaka kwa sinda mugana amagasha yego ariko se nagira muri defense ya Simba ya Simba ritobora yanga bizagenda bite binjemo turi kuvanga kinyi match ezo nziza ya JKU ni binjemo uzagarika bareke wa Simba yize muri za mazembe yego urumva ni igipimo cyiza ari kuri match zino zikomeye byiri bagiye gukina cyangwa se wenda zishobora no kubesha twite nuko zitwara na muri football nta kidashoboka ariko zino match PFC ntiyari kuzazibona ubundi muri uno mwaka sari kuzakina Simba bahuriye ntushobora kwitumira mu mukino wa gishooting wiz biragoye kuko yiba yibere muri Turikiya cyakoze mu muri Turikiya birumvikana nawe uje muri Turikiya mwazaba nako nti bigushaka ibishaka ya makipe muri Turikiya ya turoze mu division cyangwa cyakabije ibonye ko nawe ufite urwego rwo kubasanga muri Turikiya ahari wenda hari giye mwahu ico nendaga kuvuga rero niba ikipe ya Peri yahinduye politique ikabivuga ko igiye kugura abanyakameruni bato abanyamari bato abanyatanzania bato bagiye kuremamo imana bashobora kuzacuruza mu gihe kizaza kuri abakinnyi wabari umushinga mwiza byaba ari na byiza cyane aba baba ari abeza ariko nanone niba ugiye gutanga umwanya kuri aba bakinnyi uzirikane ko ufite na Dani wimye umwanya cyungu yabona umwanya kandi Dani watarigeza ubona niba wumva ko aba bantu giye kubaho umwanya uhagije ni byiza ko nabo ufite mu ikipe bagakwiye kubanza kubona umwanya kwanza ushobora gusanga kare tugiye kuzana na Dani yarayifite ariko yabuze umwanya wo gukina tanigeza kina Dani ntabwo yigeze abona umwanya wo umwanya muke rwose muke cyane none se kuki wumva wawuhereza Ariyumu nabandi bagenzi be bazanye kandi ufite na Dani hano gakwiye kubona umwanya utigeze ubona kandi ni umukinnyi wawe Dani waramusinyije afite kontra umukinnyi wawe afite kontra arimo arahembwa amafaranga yawe ariko si umukinnyi ukeneye kubyazamo wa musaruro kuki utamubyaza uwo musaruro ngicyo nshigikiye nuko niba ugiye guha umwanya bangaba banzu here no kuba ari ndani ikipe pe iri mu makipe afite squad nini muri champion harabakinnyi benshi tutari twabona niturabona Benjamin Wanyaka nta mikino 20 yari yakina yego kuba iyo ni myinshi cyane nta mikino 15 yari yakina ikipe ya Peri uyu Benjamin nituramubona yego icyo nasaba ikipe ya APR kwanza imikino nkingi ikintu igufasha igufasha kumenya ngo mfite nde ese soko ritaha nizasinyisha nde uyu munsi bageza amahirwe ejo barakina n'ikipe ya Simba mubivuze neza igihe cyose Simba yabatsinda barazamuka nka best loser nuzamuka nka best loser uwo ugomba gufacinga ni ikipe ya Young Africans izi match ebyiri zipima urwego rwawe izi match ebyiri zikwere ku rwego rwawe byari bube byiza iyo baze kujya gukina iyi match tukomeza no kumwihanganisha ufite n'umukaseri wabo aperi kaba yuzuye Tadeo Jina Tadeo wangani match ebyiri za match zidesida twamubonye kuri match ya pyramid uburyo agenda ariko nitumubonye kuri match ya Simba avuga ibanza cyangwa iyo kwishyura zombi twaramubonye ariko nabwo tumubonye kuri match ya Simba injini ya Tadeo kuya Young Africans dukeneye Shaibubu kuba ari mu kibuga binje mazongera garuke
dukeneye kubona aba banyamahanga b'ikipe ya APR. Niki babitse muri bo? Niki baje guhindura muri squad y'ikipe ya APR? Niba ntacyo rero, niba ntacyo bagufasha kuri match ya Simba, ntacyo bagufasha ku Yanga, bibe byiza mwumvikane muri sama bagende. Bagende uzana abandi bashyashya kandi ufite ushobozi. Bafite level. Kandi nanone nkasaba ikipe ya APR. Mistake mwakoze ku isoko rishize, mutaza kuyongera muri isama. Nubwo mara muri ku kwambera ubwo mugiye nyuma yaho. Nazanye abasinya muri sama mu kwambere muzanya bagiye muri test ntawamenye biri buze kuza muri sama ariko twize tudashidikanye ko batari buze gukora mistake. Izi match ebyiri bagiye kubona niteze ko ziri babyarira umusaruro. Niki pimo hituma nicyo gipimo kuko iri akipe twaraye tubonye batsinze yagiye irya biri bitego n'ubundi amakipe yose bagiye bahura nayo yaba Simba arayinyagiye na Singida arayinyagiye sama ni ikipe ubona kwiciriritse iri ku rwego rwo hasi. N'umukinnyi ukomeye wari kuvuga. Sinana tinya no kuvuga ko ari ni ikipe yatsinwa na makipe yose akina mu cyiciro cya mbere hano mu Rwanda. Oh yaramenye. Ntabwo ari yose. Cyane hafi ya yose. Uramenye uramenye. Ni inswa ku rwego rukomeye. Ariko ikipe wabonye muzame ifite ukuntu ameze. Bigenda gusetsa. Niwe muswa. Nibigenda gusetsa. Ejo hari igitego. Barimo baratera centre akava mu izamu baratari wigereho akirukanga agasanga abakinnyi bakajya kubagora. Igitego cyane amazandi cya mbere. Izamu iryambaye ubusa nta muntu wari urimo. Nta kintu kirimo. Niyo mpamvu icyo kwishimira nuko ikipe ya APR yikarifiye reka dupime ejo turebe kuri Simba nyuma yaho tuzareba none nagiye muri nako nibwo tuzahita tumenya umunzani wa buri wese ryari ibara rikomeye cyane kumva APR yatsinzwe na JKU yaramuhana niyo mpamvu na match ejo amugani abakunzi ba APR bose abatoza ndetse na komite barafite ubwoba barafite pressure yego ibi bintu turimo turavuga ngo APR yatsinze ikipe yoroheje ryari nishano rikomeye. Sinzi uko byari buze kwakira. Kumva ikipe ya APR yatakaje match ya JKU. Reka ngurugero rwiza. Ejo imitambire kirangira aho kingana kimwe kuri kimwe. Uriuka ibintu byavuzwe. Kuko igice cy'amashyamba kirangira kimwe kuri kimwe. APR yarafunguye amazamu barayishyura kuri penalty. Yego. Kandi na APR idashyira ngo ikonvenke. Umuntu watangiye kwaka. Bati ni gute APR itangiye yenze no kuri level ingana n'amakipe yo muri Zanzibar. Ariko imitaya kabiri habaye imbaraga nyinshi batsinda ibyo bitego bibiri. Urumva rero APR FC ni ikintu ugomba gukora ni uguhabwa isomo nibyo yakoze muri ino sezo cyane cyane ubwo muri rekritoma warukomoje ku kintu gikomeye uvuga uti nimba barashatse kugura abakinnyi bato yo mu bihugu bitandukanye reka nguhe urugero maze mbe ntugireba wari ni ikipe muri ino minsi ikunye inspira sinzi niba mujya muyitegereza muri ebe buriya Katumbi afite ukuntu yagiye ajya muri Afurika cyane cyane ino ya West yego yego areba abakinnyi batoya ariko bakomeye mu makipe y'ihugu yabo y'abato bafite umwana w'umunyamari bafite umunya Cote d'Ivoire umunya Burkina Faso bato yaba bahanga umva ngo ave mu gikombe cy'isebera cya U20 ari umukinnyi nyine wa wundi wa elite Mazembe akomeye kurusha mu myaka iheruka yari maze iminsi yaguye hasi imeze nabi ariko umuntu kuri Mazembe imeze neza pe so ni hanyuma reka tuve kuri APR gato tuzayigaruka ku munsi w'ejo kuko bafite match saa moya z'umugoroba za Kigali tunyure